Hakurya iri. Muvunyi niwe watwaye se? 51, 31. Ni komite nyobozi ya Rayon Sport. Nka ba mukerarugendo. Yabikoze, yego. Ayobowe na Tade. Yavuze ati: "Hari abantu bari kumfasha, tugendana, dukorana." Mutarama wanjye mushimira ariyo. Niwe uri kubitegura. Nyir'umushinga. Nyir'umushinga arahari. Cyane yariyo. Abantu 60 b'indobanure. B'indobanure. Ariko cyane cyane abo babana ku rubuga rwa special, rufasha mu gutegura ama match n'iki byose n'ama prime n'ibiki bitandukanye. Ariko abahina akaboko Ufite ni ukujya kubashimira. Abakunda guhina akaboko si ubwo barajyayo. Ubwo nashaka kuvuga abanyabugugu batarekura. Ntabwo bikunda. Ntabwo bikunda. Aka invitation ntabwo bakabonye. Ntibishoboka, nibajyana bitanga abarekura. Yes, ikindi kintu ubwo wenda abantu bamenya ni uko uyu munsi Ubwo Mukura ntijya byinshi kuwa gatandatu. Ifite akazi. Barayitegura. Ahubwo bihutishe gushyira amatike muri système. Oya, ariko urumva hazabanza havemo iyi match ya Lesotho kugira ngo amatike ahite ajyamo. Gute se kandi ari iy'ubusa? None si Ni iy'ubusa. Aho yase naho twabya, ariko nibyo. Yes, urumva abari oya, kwishyura ayo ahubwo- matike ku Mavubi na Ah, Nigeria none se- bazayinjiraho kuri Lesotho. Aya Mavubi ntashobora kuba ukwayo niba hari urugero n'aya akaba ukwayo. Birakunda. Ariko hari igihe babifata nka anti campaign, urumva abantu bari Ubu iyo match izaba nyuma gute se? Ntitugahuze ibintu. Ndavuga ngo aho kugira ngo nishyure match Ngo, y'Amavubi na Lesotho, reka nishyure ngo iya reka Rayon na nishyure iya Rayon Mukura. Sport. So ubwo ikintu gihari None se ubu APR izashyira na fizi yo ku cyumweru, ni urugero, ubishyizemo amatike nayo yabakoze ikosa. Reka babanze bavamo Amavubi. Ntabwo bafite impungenge y'uko abantu batazagura amatike kuri Lesotho, bacitse So, intege. Ni ibyo. Hanyuma ubwo ikindi kintu tuzagarukaho n'ibiriho n'umutoza wungirije muri Rayon Sport, nka 99%, kuko uyu munsi ari buze kuza gutwara igikombe mu bari n'abategarugori rwa karita ajya mu ikipe y'abagabo kungiriza. Azungiriza Robertinho. Shampiyona birangira uyu munsi y'abagore? Oya, ntabwo irangira, ahubwo Ahubwo imikino nibatsinda yabo. Rayon iratwara igikombe. Rayon itwara Rayon itwara igikombe. Ubwo match zisigaye niyo yatsindwa Nta Nta kibazo. kibazo. Rwakawe araba arimo Indi y'abagabo. match bakanira ni imwe, bategereje kuzahura na APR Na ishaka APR. kuyimanura. Ni derby. APR se iri mu zishaka kumanuka? Yatangiye rega itabona amanota, itakaza rega umenye Imeze ko nabi, imeze nabi. Itozwa nande? APR y'abagore nabi. bafite baracyari kuri ya système yo kuvuga ngo Turafata abana n'iki byose. Ntabwo baguze, ni abana, abakinnyi bakiri bato, ngo ni tuzamure impano. Ngo So, mumare iki? kuzamura impano mu cyiciro cya mbere Rwose mwazamutse. erega bagombye kuba Mu cyiciro cya mbere abana. Ntabwo wakirambamo, ntabwo wakirambamo. None se nk'ubu inyagiwe na Rayon? Banayikaniye, abantu banayikaniye cyane iyo match turi kuvuga ko baraza gukina n'Inyemera. Ni Inyemera zirakomeza? Ni Hari Inyemera niyo yansira, Indahangarwa ahubwo. Indahangarwa niyo ya kabiri muri Niyo ya shampiyona. kabiri. Niyo bana ejo bundi kuri Indahangarwa niyo ya kabiri Heroes mbere Cup. y'Ikigali, mbere y'Ikigali Ko numva Indahangarwa. icyaye. AS Kigali Iyo match yasubiye inyuma. irakomeye. Barakina he? Mu Nzovu. Rayon Sport irasabwa draw gusa, niyo mpamvu namaze Ahubwo abafana benshi bagiye ba Rayon Sport. Mushiki wacu, Ndaje mushiki wacu njyeyo. Karaveri, urumva Ndaje niwe njyeyo. watsindiye isoko ryo gufata hariya mu Nzove, niwe ucururizayo. Nabonye apanze. Bazina niwe. Ubu niwe akorera. None se ntiyagiye mu Kagera we? Urumva kubera iyo mpamvu hari abatagiye kubera ikipe y'abagore, ariko we yari afite invitation n'undi yo kugenda, ariko urumva nta muntu utanga akanyenyeri gafatika muri Murera. Cyane. Ariko abamuzi bambwiye ko nta Ntabwo yabura. Bambwiye ko arekura rwose, Oya, nta kibazo. Nta ntuza, ni umuntu ufite ubumuntu rwose. Kuko kugira ibintu ni kimwe, kugira umutima ubitanga ni ikindi. Cyane. Ni Cyane. ikindi. Oya, ni imfura rwose. Ni umwe rero mu bantu bafite Buriya ibintu n'abantu kandi bigisha babitanga. Agira bamusabira. ubuntu mu gutanga. Niyo ituma ibintu rwose ubona bihora bimeze neza. So abantu baze kuba, nanjye ndashaka kujya mu Nzove by the Oya, way. turajyana. Iyo match Tumanuka, iyo match tugiye iyo ni match ihuza abantu. Ni match. Ikipe ya kabiri ihura n'iya mbere. Iratsinda ihita Kandi itwara itsinda ihita igikombe. itwara n'igikombe. Rayon. Uretse ko si no gutsinda, na draw irahagije. Byonyine kubera ko batsinze imikino yabo kandi iyo bari basigaje Draw irahagije. bashyizemo amanota. Ariko ngo barashaka kuyitera abantu ngo bagasereburira rimwe, ngo bakavira mu ntuza. Donc urumva barashaka igikombe cya shampiyona mu bagore no mu cy'abagabo. No mu bagabo. Ubwo kubiserebura rero ni umunsi umwe. Ubu ariko uyu munsi ngo celebration ziraza gukorwa ubwo. Iza mbere. Niheraga abantu invitation, nabonye hari n'ama side events bateguye. Biraza kuba bimeze neza rwose. Mu kanya ndahanyarukira ndebe Cyane, cyane, ibyo ari cyane, byo. cyane. Si ibyo ngibyo, si ubwo Ni ngibyo ntituzabibona. ibyo kuwa mbere. Umukunzi wacu ku Gisimenti, Abdul Mbaraka, umuhungu wa Muringa, Muringa Supermarket, ati Torsten twagomba kumugumana imyaka nk'itatu. Cyane. Ati Njye Afata umushinga. Nabonaga afite projet byibuze. Uwo agafata igihe kirekire nabyo byashoboka. Ubu byamunaniye, ariko mu myaka 2 iri imbere birashoboka ko tuzikarifiye muri CAN. Oya, ntacyo. Wenda ari ukuntu uva mu Uriya gihe gutandukana n'umuntu ngo ukunda gutangaza ibintu bikarishye. Ngo Ugahitamo arabasuzugura. kubana n'uwuzishyura amafaranga bamwirukanye contrat Oya, itarangiye. niko bimeze. Mu kanya mbonye visi perezida wa Rutsiro, Tade, inshuti wa dusuhuza, ati Tade, muri Rutsiro, ati mubwire ko ndi kubasuhuza, ati ndabumva, ati umuhungu wanjye Yves mwaramubonye? Habimana. Buriya ari kureba Visi ati perezida ameze neza se? Bavuga ati twe Suriza umutaramu witwa Gatware, ntumuzi? Gatwari. Na perezida Ernest, naje kumenya ko Ernest ari i Kigali. Ernest va hariya hirya. Umuntu wabimbwiye. Niho twagiye guserebura igikombe Ni ubushize umushuti bagitwara mu wacu, cya kabiri. Emile, tumusuhuze, niwe wambwiye ati rwose ni inshuti yanjye, twarabanye, aba hano za Kigali, nk'umuntu umeze neza cyane. Nawe se bimeze neza? Wewe. Ndavuga uwo mu visi perezida. Oya. Ariko ahandi bimeze neza. Tubashimire cyane, tubabwire ko Urukiko rw'Ikirenga rwa Siporo ruzagaruka ku munsi wo ku wa mbere, ikiganiro cya mbere muri siporo. Tubashimire cyane, ngushimire cyane Kazungu Clever. Urakoze cyane. Tubashimire cyane na Emeni Ibizi, tubashimire mwe mwadukurikiye, dushimire n'abafatanyabikorwa bacu barimo Kwesa Collection, barimo By Masters, barimo Action College, barimo kandi Radiant, barimo Velvet Hotel Kicukiro, barimo SK Sports Center, barimo Basil Industries, barimo V4 ndetse na Ricard Transport. Tubifurize umunsi mwiza ndetse na weekend nziza.